Mana y'ukuri, Uwiteka, Imana ya Aburahamu, Isaka na Yakobo, Mana y'Abisirayeli, Mana yanjye, Imana y'ukuri, Imana y'inyembaraga, Arufa na Omega, Jehova, Imana y'igitangaza, Imana y'imirimo ikomeye, Imana y'ubutware buhambaye, Imana iri hejuru y'abatware n'abatware, Imana itegeka isi n'ijuru, Imana yaremye umuntu, Imana nziza, Imana yo guhindirwa umushyitsi, Imana ifite ubutware bwose, Imana y'imbaraga, Imana ya Dawidi, Imana yabanye na Daniyeli mu rwobo rw'intare, Imana ya Yobu. Oh Mana nziza, ndagushimye, ndaguhimbaje. Ni wowe nsenga, ni wowe mvuga, ni wowe mfukamira, ni wowe mbwira, ni wowe, wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe Mana. Hejuru yawe nta yindi mana ihari, hasi yawe nta yindi mana ihari, impande n'impande nta yindi mana ihari. Imana iriho ni wowe, ni wowe Mana uriho, ni wowe uzahoraho, ntawe uzagusimbura, nta kindi kizitwa Imana atari wowe. Uri Imana, nturi Imana yo kugereranwa, ntabwo ugereranwa, uri Imana itagereranwa, uri Imana itagereranwa, usumba izindi mana zose zishobora kuba ku isi. Munsi no mu ijuru nta yindi mana iriho atari wowe. Mana, njye imbere yawe ku ino saha, ku iyi saha njye imbere yawe, nje guhura nawe, nje guhura nawe, kuko nzi ko uri Imana yo guhindirwa umushyitsi, Imana yo kubahwa, Imana yo kuvuga amashimwe, yo kuvuga amashimwe. Oh Yesu Kirisito, ndaha ndi imbere yawe nk'umwana wawe. Uri papa, uri data, uri umubyeyi, uri Imana. Usumba ababyeyi bose bo mu isi, usumba abapapa bose bo mu isi, ntawe uhwanye nawe, ntawe uhwanye nawe, kuko abo bo barapfa kandi wowe ntupfa, abo baradusiga kandi wowe ntabwo udusiga. Oh, izina ryawe rirakomeye Mana, izina ryawe ni iryo kubahwa, izina ryawe ni iryo kubahwa. Papa, ni wowe papa, ni wowe daddy, ni wowe mubyeyi, nta wundi muhwanye. Oh gitare cy'amahanga, wowe Mana y'ukuri, ni wowe kuri, uri jambo, ni wowe jambo ry'ukuri, ni wowe jambo ry'ukuri, uri jambo, uri jambo. Shimwa, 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 kuko uri Imana, uri byose, uri byose, uri byose ya muntu akeneye, uri byose nkeneye, uri byose nifuza, uri byose ku buzima, uri byose ku buzima data, uri byose ku buzima. Nawe abantu bakwibagirwa, nawe isi yakwibagirwa, ntago njye nzakwibagirwa. Oh, ndagushimira, ndagushimira ku byo wakoze, ndagushimira ko wabanye nanjye mu minsi yose yatambutse kugeza iki gihe, ukaba ukintije umwuka wo guhumeka. Atari wowe Yesu, atari wowe Mana, mba narageze ahacecekerwa, ntago mba nkiriho hatari wowe papa, hatari wowe Mana, ntago mba nkiriho. Yesu warabikoze, shimwa, ahabwa icyubahiro, nkuzamuriye icyubahiro inshuro ibihumbi n'ibihumbi. Icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe Yesu. Ibihumbi n'ibihumbi, imyaka milele na milele, milele na milele, icyubahiro kizahora ari icyawe. Nzamuye icyubahiro cyawe, nzamuye gukomera kwawe, nzamuye ubuhangange bwawe. Nta wundi, nta kindi mu isi no mu ijuru kikuruta, ni wowe Mana uri hejuru ya byose. Oh, twinjiye mu mwanya wo gushima. Ndagushimye Papa, ndagushimira imirimo yawe wakoze, imirimo yawe myiza itangaje, ndayivuga mu mazina yayo. Oh, ndagushimira Data ko wandinze impanuka. Ubwo twakoraga impanuka wabanye natwe Yesu, uraturinda, uraturokora, ntitwapfa. Ndagushimye ko wabanye natwe, wabanye natwe mu bitaro Data, wadukuye mu bitaro ubwo twakoraga impanuka. Ndagushimye Yesu ko wabikoze ukabana natwe. Ho, ni wowe muganga w'ukuri. Byari bikomeye Papa, byari bikomeye, ariko naragutabaje uranyumva, naragutabaje uranyumva, urahabura bikora. Aha ndagira ngo wibutse Imana ibyo yakoze. Wowe uri kunyumva aho uri hose ku isi yose, ongera wibutse Imana imirimo yagukoreye. Ibutse Imana uburwayi yagukijije. Niba hari wakoze impanuka nkatwe, Imana ikabarokora, ikongera kubashyira mu mwuka w'abazima, abo nibaterere Yesu impundu, bavuge haleluya, haleluya, haleluya. Abo ntibashime. Turashima Imana yatanze ubwishyu bw'amazu, abo Imana yishyuriye amazu, ukaba uba mu nzu y'ikode Imana ikwishyurira, ukaba Imana ikwishyurira. Ndagira ngo uhereze Yesu icyubahiro, kuko hari abasohowe mu mazu batakara hanze, hari abasohowe mu mazu, amazu atari ayabo, barara hanze, baranyagirwa, baricwa n'izuba. Ariko wowe Imana iracyaguhagazeho, iracyaguhagazeho, kandi ntusubize amaso inyuma urasanga atari kubw'imbaraga zawe. Abantu benshi birukanwe ku kazi, ntibakibasha kubona yo kwishyura amazu, ariko wowe Yesu arabikora, Yesu arabikora, Yesu arabikora. Shima Imana kuko Imana ikwishyurira inzu mu nzira utazi, mu nzira utazi, ukabona Imana iratunguranye. Ku munota wa nyuma Imana ijya igutungura. Abana b'abantu bananiwe, imbaraga z'abantu zananiwe, ubushobozi bw'abantu bwananiwe, Imana ikwishyurira inzu. Shima Imana, shima Imana ko ufite uburwayi budakira, ariko Imana ikabikurinda. Buri munsi abantu barapfa bafite indwara nk'iyawe. Abafite sida baragenda kandi urayifite, ntaho ujya. Abafite diyabete barapfa kandi unywa ikinini cya buri munsi, ntaho ujya, Imana iracyagutisha umwuka. Abafite kanseri baragiye, wowe wimaranye igihe ntabwo uragenda. Imana iracyashaka kwigaragaza, iragira ngo igaragaze imirimo yayo muri wowe. Ni kubw'umugambi mwiza ikigushyize ku iyi si, kugira ngo abantu babone ibitangaza byayo, ariko wowe ntabwo ubyumva. Shima Imana, vuga uti: "Yesu, ndagushimye, ndagushimye ko ukintije ubuzima, ndagushimye ko ukintije ubuzima." Yesu ushimwa kuko ugidutije ubuzima. Turashima Imana kubw'ibitangaza byayo ikomeje gukora. Shima Imana kuko ikugaburira. Oh Yesu, abantu kuri iki gihe inzara ibamereye nabi, abandi barahangayitse, ntibabona n'utuzi two kunywa, ariko wowe ubona amazi, wowe uracyabasha kurya bikemera. Abandi barabifite, bambaye za sonde mu mazuru no mu kanwa, ariko Mana, nimuvuge imirimo y'Imana muyishime. Ibuka ko hari umuntu uri mu bitaro, ndetse utabuze ibyo kurya mu buryo bw'amafaranga, ariko udashobora kumira kubera igihe arimo. Yambaye sonde, ari kunywera mu mazuru, atunzwe na serumu, ariko uracyahekenya n'amenyo Imana yaguhaye bikemera, uracyamira bigaca mu muhogo bikajya mu gifu, igifu kikabisya, Imana ikabyemera. Washimye Imana, shima Imana. Iyo ni imirimo ikomeye y'ibitangaza by'Imana. Turagushimye Yesu, turagushimye ko tukirya bikemera, turagushimye ko tukirya bikemera. Abari mu bitaro barwaye kanseri y'ifu, kanseri yo mu muhogo, abo uborohereze Data, uborohereze Data, ariko twe. Turagushimye ko tukibikora bikemera. Shima Imana ko ukigenda bikemera. Hari benshi bahinamiranye, isi yahinamije, ariko wowe uracyakandagira bikemera. Si ku bwawe, ahubwo ni kubw'imirimo itangaje. Shima Imana ko ku kazi bakiguhemba. Hari abafite ba boss babi babambuye, bakabajya byuka bakajya ku kazi bazi ko batari buhembwe kugira ngo bikize urubwa rw'abantu, ariko uracyabasha guhembwa. Ukwezi kurapfa ugahembwa. Shima Imana. Ndagushimye Yesu ko ukwezi gupfa ngahembwa. Ndagushimye ko nkibona imbaraga zinjyana mu kazi. Shima Imana. Turagushimye Data, turagushimye kubw'imirimo myiza udukorera. Kubw'imirimo myiza udukorera, ntabwo ari ku bwacu, ahubwo ni ku bwawe. Uri Imana nziza, uri Imana y'igitangaza, uri Imana ishobora byose. Ariko Data, ntabwo twibagiwe agahinda ufite k'abantu bibagiwe imirimo yawe. Oh Yesu, ni ukuri ndarize ku bwabo, ndababaye ku bwabo. Yesu, hari abantu baguhigiye imihigo bakavuga ngo: "Mana, nunkiza irya none nzagukorera. Mana, nunkura muri gereza nzagukorera." Barafunguwe, baraza barashayisha mu byaha, Data, barakwibagirwa. Ariko ndakwinginze ngo wongere ubababarire, wongere ubababarire Data, wongere ubababarire kubwo kwibagirwa. Oh Yesu Kirisito, ndasaba imbabazi ku bwabo. Ndasabira imbabazi umuntu waryamye mu bitaro akamaramo igihe kinini, abona abandi bapfa agasigara, ariko agahigira Imana ati: "Imana, nunkura ku iki gisasiro nzagukorera, nzakuvuga." Ariko akaba yarawibagiwe. We muntu wibagirwa imirimo y'Imana, Imana ikubabarire cyane, Imana ikubabarire cyane. Oh Mana, bababarire, babarire umuntu warwaje umwana akaguhigira ngo: "Nunkiriza umwana nzagukorera, nzagushima." Ntabwo yabikoze. Babarira umuntu bafite waguhaye icyifuzo, wati: "Icyifuzo nugisubiza nzakuvuga, nzagukorera." Ariko yarakwibagiwe. Muntu yaribagiwe, muntu yaribagiwe. Si ibyo gusa, wibagiwe ko Yesu yagupfiriye ku musaraba, bakamutikura icumu mu rubavu. Nta cyaha yakoze, nta cyaha yakoze. Hari wowe wakoze ibyaha akagupfira. Nta mwana w'umuntu wapfira undi, sindabona umwana w'umuntu wapfiriye undi, ariko Yesu yaragupfiriye, yaragupfiriye mwana w'umuntu, mwana w'umuntu yaragupfiriye. Oh Yesu, ndagushima ko wadupfiriye, nta wundi muntu wabikora. Ndagumye nsabira imbabazi abantu bibagiwe. Ibuka intambara y'amasasu waciyemo, waravuze uti: "Imana, nundinde irya none ntibanyice nzagukorera." Ariko waribagiwe wa muntu we, wibagiwe igihuru warayemo, wibagiwe ikiraro warayemo, wibagiwe icyobo warayemo, wibagiwe munsi y'inzu, wibagiwe mu ruzi. Oh Yesu, bababarire, bababarire, baribagiwe, bababarire, baribagiwe. Waravugaga uti: "Yesu, nundinde irya none, ukankiza imihoro, ukankiza amasasu, ukankiza ababi, ukankiza, nzagukorera." Ariko urakomeza urashayishije mu byaha, urukundo muri wowe rwarashize. Yesu, bababarire, babarire muntu kwibagirwa. Waravuze uti: "Nimbona akazi nzagukorera, nzagukorera, nzafasha abakene, nzasura abarwayi mu bitaro." Iyo mihigo yose nta n'umwe wahiguye. Uraho uricaye uradamaraye, uzi ko ari ku bwawe. Yesu akubabarire cyane. Oh Yesu, ndasaba imbabazi ku bw'abantu bibagiwe, baribagiwe. Mana, bababarire, baribagiwe. Mana, bababarire, baribagiwe. Mana, bababarire, baribagiwe. Mana, bababarire. Oh, waravuze uti: "Umuntu wanjye agiye mu rugendo, nagaruka amahoro nzagushima." Yaragarutse uradamarara, ntiwigeze ushimira Imana. Imana ikubabarire, Imana ikubabarire kwibagirwa no guhiga imihigo udahigura. Imana ikubabarire kwibagirwa no guhiga imihigo udahigura. Uraho ufite ababyeyi, ababyeyi bawe bari kwicwa n'inzara, uraho urarya uguwe neza, ntiwibagirwe, ntiwibuke umubyeyi wakubyaye. Uwakubyaye, ntuzi uko yaraye, ntuzi uko yiriwe. Ibuka uko umubyeyi wawe yakurwaniye ishyaka, ibuka uko umubyeyi wawe yagukunze, akagufasha ukiga amashuri, akakurera ugakura, ukaba umugabo, ukaba umugore. Ariko hari arababaye, ntuzi ngo arya iki, yambaye ubusa, afite agahinda, wowe umeze neza, ntabwo umwibuka. Menya ngo aho ufite umuhigo uteye ubwoba, kandi Imana izabikubaza. Ibuka umwana wawe ubabaye ukaba utagira icyo umumarira. Ibuka umwana wawe ubabaye ukaba utagira icyo umumarira. Aha ndavuga ababyeyi bafite abana. Umwana wawe arababaye, ari mu buzima bubi kandi umeze neza. Ahari sinzi impamvu bikora, ariko iyo mpamvu ni urwitwazo, Imana ntiyemera. Ho Imana ikubabarire cyane. Imana ibabarire abantu bibagirwa imirimo myiza. Umuntu yakugiriye neza ntushobora kumushimira, ntushobora kumubwira nawe warakoze, kandi icyo gihe wari ubabaye. Imana ikubabarire. Ngo umuntu udashobora gushimira umuntu, ese yashimira Imana? Oh Mana, babarira abantu bawe. Abantu baribagiwe, abantu baribagiwe. Ndasaba Imana imbabazi ku bw'abantu bibagiwe imirimo y'Imana. Ibuka aho wari ufunzwe. Abantu benshi barafunzwe, bageze muri gereza, bahiga imirimo ngo: "Mana, nunkura aha, ukankuraho kino cyaha, ukancira urubanza neza, ukamvana hano hantu, nzagukorera, nzakuvuga." Bageze hanze, abo ntibongeye kwibuka Imana. Nibo bari gushayisha mu byaha, nibo bari gusambana, nibo bari kwiba, nibo bari kuroga, nibo bari kubeshya, nibo birirwa mu byaha bashayisha. Nta munota n'umwe bafite wo guhereza Imana. Baribagiwe. Mana, bababarire, bababarire, bongere bibuke kuri Imana yabakuye hahandi, Imana yakoze imirimo abana b'abantu bananiwe, Imana yabakijije indwara, Imana yabagaburiye, Imana yabishyuriye amazu, Imana yabishyuriye amashuri y'abana. Nibongere bakwibuke Data, nibongere bakwibuke Data, nibongere bakwibuke Mana, nibongere bakwibuke Mana. Mu mbaraga zawe Yesu Kirisito, manura imbaraga zawe Yesu Kirisito, usuke ku bantu bawe. Ayimana, none umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Yesu, ndondora. Hayimana, ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Ndondoreru y'umutima, ni wowe ushobora kugaragaza ibirimo mu bwihisho bwawo. Yesu, ni wowe ugaragaza ibiri mu mutima no mu bwihisho bwawo. Nta mwana w'umuntu wareba mu mutima wundi. Yesu, ni wowe uhareba. Ongera uharebe, uhajanjagure. Mbu wawe Yesu Kirisito, mbu wawe Yesu Kirisito, kandi umenye ibyo nibwira n'imigambi yanjye, nibimbamo binyanduza bikangira imbohe, nibimbamo binyanduza bikangira imbohe. Yesu Kirisito, urakoze kuko umbabariye ibitaragenze neza. Urakoze kuko umbabariye ibitaragenze neza. Data, nta wundi wo kumbabarira atari wowe. Nta wundi wamenya ibyo nakoze mu mutima wanjye atari wowe. Urakoze kubwo nakubabaje ukaba umbabariye. Yesu, uzagenda imbere y'intambwe z'ibirenge byanjye, sinzongere, sinzongere, sinzongere. Sinzongere guhiga imihigo ngo sinyihigure. Sinzongere gusezerana n'Imana ngo simbikore. Yesu Kirisito, urakoze kumbabariye, urakoze kumbabariye, urakoze kumbabariye. Nuko rero Data, ku iyi saha ukuzana ibyifuzo bitandukanye. Dufite ibyifuzo bitandukanye, ariko Yesu, tuzi ko ari wowe ubisubiza, tuzi ko ari wowe ubisubiza. Ntabwo twirirwa tuvuga ngo: "Yesu, uzi ko nkeneye iki?" Tutarabikubwira byose wabimenye. Uwiteka, ubikemure mu bushake bwawe, mu bushake bwawe. Turagusabye nonaha Yesu, ngo twinjire mu mwanya wo gukubita imbaraga zose z'abarozi, tuzikubite. Turagusaba imbaraga. Oh Yesu Kirisito, ngwino wigaragaze. Yesu, turaguhamagaye. Yesu, ngwino. Yesu, ngwino. Yesu, ngwino. Yesu, ngwino. Ho Yesu, ho Yesu, Yesu, ngwino uduhe imbaraga, imbaraga zo gusenya abarozi, imbaraga zo gusenya ibicaniro byose by'abarozi. Yesu Kirisito, turaguhamagaye nguze. Oh, manura imbaraga. Urakoze Yesu kumanuye imbaraga. Mu izina ryawe Yesu Kirisito, mu izina ryawe Yesu Kirisito, turasenya ibicaniro by'abarozi aho biri hose. Turabinyeganyeje, turabimenaguye, turabimenaguye. Satani, wumve ko ngutwitse. Kubw'imbaraga za Yesu Kirisito, ndasenya ibicaniro byawe aho biri hose, ibicaniro byangaza abantu, ibicaniro bitera abantu ubukene, ibicaniro bitera abantu kubonabona, ibicaniro bitera abantu indwara wazahaje abantu benshi. Satani, ndakuziritse. Satani, ndakutsinze. Satani, ndagusogose. Satani, ndakuribase, ndakuribase mu mbaraga mpabwa na Yesu Kirisito, ndakuribase mu mbaraga mpabwa na Yesu Kirisito. Abo wateje indwara, indwara ya diyabete n'itsindwe, indwara y'umutwe idakira, mu izina rya Yesu, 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 turwanirire. Yesu, turwanirire. Hari abantu bafite imitwe idakira. Aba bose Yesu, barebe, biteho, barebe, biteho, barebe, biteho, barebe, biteho, barebe, biteho, barebe, biteho. Yesu Kirisito, biteho. Yesu Kirisito, kuko uri Imana. Biteho Yesu Kirisito, kuko uri Imana, uri Imana nziza, uri Imana.